Reka mbacire umugani mbabambuze. Cururiza za rubanda. Nakubwiye ngo mvira mu mubone warenze, mubone warenze, mubone warenze, nakwica nkaza. Uzaba amafaranga yanjye. Zabase. Ubu ngubu uzaba amafaranga, ntutamu uzabibona. No! Ntabwo abanyitwaraga uko nguko byo kwa sakini, ntabwo ari uko babirya gashaka uzabaze. Ntabwo nje ngomba gushingira muri uriya muryango. Papa, njye Ubyumve narakunze, neza. ibyo wakora byose njye narakunze, Ntabwo ibyo nje kuko nabyemera. yarankunze. Mwamwe jewe nitwa Sakindi, umukire wo ku cyaro, mwe kuja muramenyera mwese jewe. Nsi ngukunze izaryi nkaryama nkitura hasi, umbabariye rero, ni urukundo ndi kugusaba gusa, n'impeta ngiye nayizanye. N'imyaka ufite, njye n'abana na muzehe sinabana nawe. Saki. Meze bite wa mushenzi we? Ushenze ni wowe. Dore turahuye, numvise ko wandeze ngo naragukubise. Njye naragukubise? Nyine narabivuze. Njye naragukubise? Warankubise. Ari njye nawe, ninde waherutse undi mu mazi? Si wowe. Njye naragukubise? Nyine. None wari uzi ko tutazahura wa Urakora iki mukinga se? we? I? Urakora. Njye naragukubise? Warankubise. Njye naragukubise? Warankubise. Kosha wa muginga we, eh. Aravuze ngo naragukubise harya. Wareka nkigendera. Wabwiye Ariko we. Sakindi muramu wanjye. Komera cyane. Muraho, muraho neza, yego yego, yego, umeze ute? Ndaho nta kibazo, utagarutse kureba uko wangize mwana. Mwana, buriya kamubwe muramu wanjye, ntabwo buriya nabikoze mbigambiriye byo kugurisha hasi, urumva hari igihe sinzi ukuntu biba bije tu, urabona ibintu twaganiriye, numva nawe nturi umuntu, numva mu mutwe hajemo akantu wese koko. Ariko barunyishe mba ndoga data. Ariko wumve ko ntabwo mwe nabikoranye. Ni impanuka. Ubu nakwanga. Ni impanuka z'abamotari. Ni impanuka. Ubu urukwerekeza hese ko mbona? Bongeye hano imbere gatoya. Hari umuntu ngiye kureba mu mwanya wanjye. Ko biriya bintu ntubikomeze. Biriya bintu ntubikomeze, ufate ko ari byose. None se tuvuga ni ugutaruka. Biswa banjye bameze bate? Bameze neza nyine. Ni muri uko banteza se sha? Nyada batangiye Nyamara uko kubyibuha. banteza. Nyamara n'umugore mubanye neza. Ariko ubu tuvugishije ukuri. Ubu harya ngo mwari mwishimiye ko Sakindi mpfa pe ndi kwiyakiriza mu ziko? Reka nkubwire. Muri abantu b'abagabo. Reka nkubwire. Iyo uzanye undi mugore, hari impinduka iba ku bana. Irahari. Uretse ko wenda iwawe ndi kubona umugore we kugenda Arega n'umuntu aba ari umuntu, none se nge uzi ngo nabanga kandi se narababyaye. Ariko rero kandi hari indi nkuru ndi kumva mu matwi yanjye. Inkuru y'ibiki? Umucuruzi ni Paparine. Sanga mufitanye niba ari. Uri kuvuga ya mbwa yira hirya. Umva kandi ibibazo byawe. Oya rega nge ntabwo njya ninyi gusabaze bi. Niba umuntu banze ko babanze kumva. Niba umuntu mufitanye ikibazo ari we ho wagiteje, kandi uri kumwita n'imbwa, ubwo se amakuru avuga si y'ukuri. Nge ntabwo ujya n'inyinga, nitwa Sakindi. Umuntu udashatse kugenda mu nzira zanjye wajya ku ruhande. Nawe dore uramutse utaje ngo wice ikiruka warantuye. Ushaka kugenda wenyine. Yewe. Nzajyana n'amafaranga njye n'imitungo yanjye kandi nzabaho. Rero reka kandi nkubwire. dore aka niko katumye n'ubundi ndakara cyane bituma nkugusha hasi. Ugiye kunsubira? Ugiye kunsubira? Sakindi rero uzatuma tutumvikana. Ndi kukugira inama, reba hanze bari kugenda bavuga inkuru zawe na Paparine. Oya. Mushiki we ntiyapfuye? Yarapfuye. Ubu njye nadupfana iki? None kuba nta bishwa banjye bari iwawe se? Ngaho ugenda ubafate ubajyane nibo bagirimo. Kandi tugiye kongera kuzagira. Ariko mwe kujya munyitambikira mu. Oya. Niko mwe kujya munyitambikira mu. Mwebwe wumve. Yewe Sakindi. Buriya reka nkubwire. Umuntu yanze guhanwa akora ibi. Ntimujye mwivanga mu mitungo y'iwanjye. Ibibazo byonge bireba Sakindi kandi mfite ukuntu bikemura. Imitungo y'iwawe nanjye nyifiteho. Ntiwankwiriye kurongoranya se? Ufite uruhari ku masambu yanjye. None si wakaye nkakurongoranye? Abarapfa ni benshi, nibwo nawe Abarapfa ni uragendamo. benshi. Ubwo nawe uragendamo. Bo nari nigiye kwigurira akagwa hano hirya kugira ngo ndebe ko narara niboneye agatotsi. Wanywa kwa akagwa utakanywa ushaka kandi ukuri kuryana mu mata, dore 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 dore. Ariko se sha? Kandi wanywa kora ibibi. Niko ko mbona n'ubwanwa bwakurariyeho, uranyumvisha ukuhe kuri ufite ukuhe kuri weho? Ujye utumva ukuri kwanyu. Weho ufite Ugomba ukuri? kumva ukuri kuko iyo mitungo uri kwishingikiriza Wowe ufite nanjye ukuri. nyifite hari. Wowe ufite ukuri? Nanjye nyifite. Ufite ku mitungo Reka yanjye? nkwereke kangenda. Nta n'ibyo kuganira Ntabwo nawe. nasezerana nawe kuri Nta n'ibyo kuganira nawe. Ndagusezeraho. Ahubwo noneho usasa Kandi noneho wewe abanshaka murambona. Wewe uzicuza. Muranshaka sha. Wewe Abanshaka- uzicuza. Yewe. Genda ugiye kunywa nawe ugiye kunywa ni mu nshuti zanjye. Abanshaka murambona. Uretse ubwo kanze mpamagaye nawe ugenda ahamenya, genda turabonana. Wewe se? Genda. Sha, ntawe nagutinya. Suri hano. Wumva njye Turi nitwa hano nguhaye icyumweru kimwe, urabona ibimenyetso. Urantwara iki se? Ariko wambwa, urantwara iki? Oya, urantwara iki? Ntunkurikirana. Hasoni. Ndaguteza abandi. Urabona ndi umugabo wo gukangwa nawe? Wese unkurikirana. Ndi umugabo wo gukangwa nawe? Mu cyumweru kimwe nutaba uri hasi urabibona. Anyihamagare njyewe ni kaganjijwe n'umugore. Wagenda wagenda. Sha, sinapfa nkawe wahigenda. Ehe. Hanyuma se ndi gupanga kukujyana nyine iwacu iriya hirya, nubwo ngerayo nyine nkibagirwa, ubwo ndi gupanga kukujyana nyine ngo tuzajyane. Uriya mu cyaro? Muri cya cyaro kiri iwacu nyine. Ah, nta kibazo. Ubundi wahita mu cyaro ko habaye ku mujima? Ndabizi ko ntahazi. Nyine nzakujyana uzahabona tu. Kuzamura kubyara. Mu minsi iri imbere. Mu minsi iri imbere. Ikibazo kibaho yuko ngerayo nyine hari ibyo ngiye gushaka bya bindi nakubwiye nyine, ugasanga bibagiwe nyine cyane. Sinakwemereye umuti se? Ntawe urabona se ahubwo? Ndawufite umuti. Uri hehe? Ndawuguha, ndawufite. Ufite hano? Ndawufite umuti. Nyine tugende nk'ariya mu gacucu uwumpereze, niba ari ibyo kurya, niba ari ibyo kunywa. Oya, umuti byo uyu munsi urataha uwunyweye. Ni uwo kunywa? Ndawuguha umuti. Uraba utarura. Oya, ariko umuti urarura niwo ukiza vuba. Tugende ku kirara nyine noneho uwumpereze. Oya, umuti ndawuguha, ntugire ikibazo. Tugende. Twicare handi kubona hariho n'agacucu. Si ibyo bizima se ubundi? Komera bwana. Yego. Meze mute? Bravo. Yego. Meze mute? Nta kibazo. Nshiramo mwa icyapa kirangije. Kiremo. Kiramo. Amakuru yanyu? Sawa. Turabona kibazo. Dore icyaka kiri izuba mwana. Cyaka kimeze nabi. Kimeze nabi tu. Icyaka kimeze nabi. Izuba ryo ryavuye. Izuba ryavuye. Ariko uzi ko hejuru mu kirere nta mvura isigaye? Nta mvura ni ukuri, yose yarashize. Kandi ukwa mbere ni kwageze. Ni ukwa mbere kwageze pe. Imvura yaguye. Nibwo mwagera vuba. Naje. Bati ntibiba byoroshye. Nta byoroshye, nta byoroshye. Ngira ni ak'umusasa. Nuko pe. Maze wenze neza rero. Nawenze neza tu. Arengaga neza kwa ameze neza. Yeah. Nawe ubundi se mwana, izuba rimeze nabi. Wicara hehe hano? Wicare hano. Wicara aha ngaho nyine. Ariko Ben, kunkunda koko? Kubera. Sheri, mira mira. Uri gusharira? Sheri, ni ngombwa tugakira, uzamenya iki? Uzamenya iki? Habuze iki se ahubwo? Yambwira Ushaka ikintu iki? uzamemba kuko umuti ngiye kuguha urizewe. Si ubizi se ko uzambera umufasha? Yego. Uturiya nk'ufite hano mu icupa. Nk'iri ngiri? Soma. Uretse gatoya. Uri kunuka mu. N'umuti ni umuti. Bureka gatoya ariko buretse Ni gatoya. umuti gotomera ahubwo. Buretse. Ni umuti, ntabwo uwushaka, ntabwo ushaka gukira. Ntabwo ugiye kundoga. Oya, ni umuti. Tanywa mwinshi, humura, humura, nta Sheri kintu mabyiza umwana kugira ubyururutse. Oya, humura, bizu sinikiza. Byururutse mwana. Mbyururutse sininjye weho, kira, njye sindarwaye. Sha wabyururukije. Humura, humura, birashira, humura. Ukumva umeze ute? Siko nari imeze neza yuko ngirira n'ubundi nkabyibagirwa. Oya, ubu nizeye ko uzagera ukabyibuka, kandi nizeye ko tuzanajana. Ngenda kugutwara ariko sinabikubwiye. Nzaguherekeza, tuzaba turi kumwe, nugira ikibazo nzakwibutsa ntubyibagirwe. Cyangwa tuzagumireyo kimwe. Oya. Ko tuzaba tugiye kubasura, si tuzaba tugiye kugumayo? Mbese ubundi wo kubana nta biri mu nzira. None se tuzaba tugiye kuba mu rugo rw'abandi? Tuzaba tugiye gusura famille yanyu, ntabwo tuzaba tugiye kuba mu rugo rw'abandi. Ariko ni iwacu nanone, bari iwacu. Niba bari iwanyu, ibyo ngibyo ni ibyawe nabo, bisaba kugira mubanze mubyumvikane. Njye nabo. Ntabwo wagenda ngo Bumvikana nabo ubatureho iki se mu ibintu. bintu byacu, ko nagenda nkabasohora igihe nshakiye? Ntabwo ari byiza ngo ugende uhite ubaturaho ibintu, sibyo? Ukumva umeze ute? Sha, ndi kumva ameze neza. Umutima uri gukora. Wakoze cyane ahubwo. Nizere ko ntukiri uzampemba. Nzaguhemba, mfite byinshi byo kuguhemba buriya, byinshi cyane. Uzampemba. Enga ndi kugukumbura turi kumwe ahubwo pe. Uri kunkumbura kandi turi kumwe? Ubwo nyine nawe wumva yuko hari ibintu nkumbuye. Ndi iruhande rwawe, urukumbuzi ntirushire, sibyo? Hano hari ibintu utarangezaho neza buriya. Ibiki? Ibindi se? Biriya nakubwiye ngo ubiretse. Aya nabyo biba bikenewe mu buzima. Nakubwiye ngo ubiretse, sibyo? Ntabwo biba bikenewe se? Igihe cyabyo ntabwo cyari cyagera. Ni ryari se kiba kitageze? Oya, igihe cyabyo ntabwo cyari cyagera rero. Ariko igihe umuntu ameze nabi ukwiye kumukemurira ako kabazo mwangana. Ngaho eguka, eguka. Akanya. Eguka rero, ngaho eguka dutahe. Gutyo. Neza, turaguma muri iri shamba. Egerayo ra. Abantu baramenyereye. Abantu basigaye baramenyera. Kandi ibintu byo kumenyera ntari byiza. Ibintu byo kumenyera ntari byiza. Reka papa Paulina mwiriwe. Papa Paulina mwiriwe. Yego. Karibu. Yego. Muraho, muraho mukobwa. Yego. Muraho neza. Yego. Papa Paulina ariyo? Ariyo. Hey. Namushakaga se? Nari ndimo kumushaka. Papari. Paparine. Papari. Ni ibiki sha Dundu? Hari umuntu uri kugushaka. Komera, komera nshuti yanjye rwibasa. Muraho, muraho. Uraho, uraho. Muraho. Urakomeye. Komera, komera mwana. Komera, komera mu mwanya wanjye. Ni iminsi myinshi. Amakuru y'iminsi. Ni iminsi myinshi. Rero mugabo we, rwa rugendo rwacu, rwa rugendo naragusezeranyije nti ngiye kuzareba ukuntu nja kureba wa mugabo Sakindi. Uravuga se kujya kumureba kwa Sakindi? Nkamwigisha Wagiyeyo uburyo- Nagiyeyo. Gusa ubundi se Nagiyeyo. Reba se, umva nkubwire, umva nkubwire, rekana n'uriya mugabo, mba numva nashaka no kumwumva mu matwi yanje. Umva se. Umva, angeza aha, angeza aha. Wareka ko utari wabona. Angeza aha, Rwibasi. Umva nkubwire rwose, njye mba numva nta n'umuntu wanzanira inkuru ya Sakindi, ibyo yankoreye rwose, Rwibasira umwanya. Twari twabivuganye ko nzajayo None? kumugira inama, agaca Ubu se ko wagiyeyo hari bugufi, icyo yakubwiye? Agaca bugufi. Nagezeyo rero nsanga ari kumwe n'umugore, yazanye umugore we nihabara. Reka da, kagira inkuru. None se ubundi wamwemera badahuje n'indi? Tuba turakubitanye. Nta wamwemera badahuje. Uriya mugabo, umva, n'isatura niba yarazanye n'umugore umeze nk'isha. Yewe, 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 nageze Ibisa batahagurukira, byarasabiranye. hagurukira, hagurukira, umugore agurukira, umwana agurukira hamwe. Ubavamo ute? Ibi ni ibiki? Ubavamo ute? Barantuka, baranjujubya, barantuka ngo bazango nimba ari iyo mbwa ngo intumye ngo yitwa Paparina ngo Mbese ni nkaho ubundi umucuruzi. bagutukiraga. Nawe umbwiye, intumwa iricwa? Intumwa ntiyicwa rwose. Arega nasabye Ubu si n'imbabazi ni nyabuna. iriya muri Batikoti, muri Mwendo hose hari utazi ko yambuye Paparina amafaranga ibihumbi Nta 20. muntu- 20,000 bari Naho nanyuraga hose numvaga babivuga. Bimuriza imisozi yose. Ariko baranutse, baranuka ngo izo mbwa ngo tuzazizingazinga, ngo dukubite, ngo dukubite, ngo tugire gute, ngo zigenda ziharabika, ngo tumaze kumukwiza imisozi hose. Ati nawe nubwo watumwa tuzakubitwanwa n'iyo mbwa y'umucuruzi. Ariko se ubundi Rwibasiye, kuvuga ko ari ugutaruka kumera uko uri kuvuga ngo ufite umuganga, Rwibasira, ngo kugira ngo umuntu arebe ko yakwivuna uriya mugabo, Rwibasira, uwo muganga wawe waramubonye, wagiyeyo cyangwa wikubitiye hagati mu Umuganga rero, umuganga rwose naragerageje, ndatembera umuganga, reka da. Umuganga nsanga nawe yagize ibindi bibazo. Yabaye iki? Yagize ibibazo, nimba ngo nimba yararwaye, nimba ari umwijima, nimba ari iki, ngo yagiye kuvurizwa iyo mu mahanga. Turashize, agakure. turashize, Ahubwo si ntitugize akaga. Uwo muganga we yakubitanye n'ikihe kibazo? Ngo arwaye ngo umwijima, ngo gwenda kumuturuka. Umva mbese birakomeye. None se ubundi Rwibasiye, usibye uwo muganga Jaja, nta handi hantu umuntu ashobora kuba yakwerekeza? Nibyo nyine twaba turi kuvuga. Hari undi mu mwanya wanjye nawe twaba turi kubipangana, turi kuvuga tuti hari ukuntu twazaje mu basaho hirya hano i Buganda. Uwo mu mwanya wawe se afite ikibazo nk'icyanjye? Ariko wagize ngo Sakindi ni wowe gusa mufitanye ibibazo? Sakindi ko yabaye Sakindi mu gihugu, Sakindi yabaye Sakindi mu gihugu. Dore, dore, dore wa mugabo we, ubu ngubu ikintu ntashaka ni umuntu uri kunyirukansa imisozi ngashoramo ayanjye, ejo bundi Sakindi ntagire ikibazo. Ariko Rwibasira, niba uzi neza ko mu basaho bashobora kuba bakora umuti, Ngo iki? Uvuge. Mu basaho bazakora umuti. Nakwemera nkagabanya ku rushoro rwanjye. Bazakora Ariko umuti. iranyana y'imbwa, Bazakora umuti. iranyana y'imbwa nkayishyiraho gutya. Bazakora Do, do, umuti. kano bakitaga gutya. Aka ni agakubu. Iyi bakita towa. Ni towa. Yego. Kera bagashyiraga ku nzu bashaka kuyikuraho burundu. Bashaka kuyisenya. Ubwo rero njye na Sakindi kenza abo basaho bawe niba nta mbaraga bafite. Ngo iki? Abasaho keretse wenda bo bafite inkuba y'umweru, ariko wenda badafite nk'iy'ubururu, kuko uriya we yari umuhanga cyane, bakaba bafite iy'umweru. Ariko abasaho ndabizeye cyane, ndabiringiye. Ubipange neza rero, ubipange neza, unteguze nanjye nitegure. Turabinoza. Ku buryo nzasiga apangiye umukobwa wanjye ibintu, ukuntu azasigara ari gucuruza, ubundi tukajyayo. Nizere ko kandi ibintu bizagenda neza. Ego mama, none si ko kuvuga ari ugutaruka, uyu mukobwa wamuvanye? He, aka gakobwa rwose kitwa Dunduri, kitwa Dunduri rwose. Aka gakobwa nagakuye ku nzira rero, Rwibasira, ahantu yakoraga nawe bamusitaye inyuma y'igipangu. Rwibasira se ibintu nahuye nabyo yakoze, umukobwa wanjye yahoraga aransaba umukozi, nuko biba ngombwa ko kano kana nkifatira. Ni akana k'imico myiza. Yandi kubireba. Ni akana k'imico myiza. Urabona hano harakeye, dore hariya hose. Biragaragara. Zida barafata umwanya akazikata, nuko ibirahuri agahanagura. Ni umwana rwose, ni umwana w'umunyamutima. Biragaragara rwose, umuntu yamuhozaho ijisho. Muri iyi minsi ndi hano, muri iyi minsi ndi hano nta mugore, umwana rwose ari gufata ibintu neza akabikora mu mutuzo. Uyu muntu yamuhozaho. Arine ntagakivunika, ntagakivunika umukobwa Umwana wanjye. ntacyo atwaye. Namboneye umwana wo kumufasha rwose. Noneho rero. Umushyitsi utararara tugendaga hakiri kare. Rwibasira, waburetse tukaganira ko tutari duherukanye? Erega ibiganiro ni ngombwa. Ke nawe dore abakiriza baba bari gukomanga, bari kugira gute, ese wagira ngo Ariko ko nibyo burya amafaranga y'umugoroba niyo aba afite umumaro. None se. Nimugoroba nkunda kugira abakiriya Oya, benshi. ntabwo utesha icyayi. Nta kibazo Rwibasiye, uri umuntu w'umugabo Niyo buriya. nkuru nari nanze kurarana. Oya, uri umuntu w'umugabo mwanya kurarana wanjye. ntayigukojeje. N'ubundi ntabwo wabibana utabimbwiye, kuko nazakomeza gutegereza. Uzasanga adavuye no mu nzira. Oya, nta kibazo Kandi wari rwose ufite kabisa. ubushobozi bwo kwivuna. Bazamugereza kwira mu mwanya wanjye reka buriya. Urareba umukobwa. Abagabo ntibapfa banditse iki, abagabo ntibapfa banditse iki, ni ingegera mbisi. Wewe ugomba kumbana ukuri inshuti yanjye. Tuzagenda, tuzagenda. Rwibasi, sawa, kankureke. Sawa sawa. Kankureke nsubira muri butike, buriya uzagaruke kudusura. Okay. Kanyura hano, ntabwo nirirwa nyura ku irembo, kamanze kanyinga hano ubundi rero ko nanyura aha ngaha ni heza. Sawa, nta kibazo. Ngaho sha subiza utwo dutebe hirya mu nzu, ubundi ukomeze uturimo tw'umugoroba. Ariyo nawe agiye kuza mu kanya. Sawa. Yego. Amatsiko yanjye azashira.